mwiriwe kandi bwoko bwacu reka dusuhuze bose abavuga umva n'ururimi rwacu ari muri Sud Kivu ari muri Nord Kivu n'ahandi hose nashatse kubaheza ino message yihutirwa ku mpamvu z'amakuru menye kandi ndabizi ko abantu benshi bataza kuyumva kuko arasize ubwenge ni ibintu by'agahomera munwa ariko niko biri ayo makuru ngiye kubabwira nayo ukuri nico gituma abantu batowe isuzugura cyangwa se ngo bafate minenerwe ubuzumva wese abibwira undi cyangwa se abihagukire ubu twaye tuvugana cyangwa se umpaye mbabwira hari amakwa ari kintu camaze gutegurwa hari ingabo amakwa yatatu ya special avuye mu Rwanda yamaze kwinjira aja Masisi mu tuce turimo leta yagiye gukora genocide ku bwoko bw'abatutsi sinshobora kumenya ngo araye hacyangwe ubu ngubu ngo araye kuri uno musozi ariko ayo makuru nuko namenye neza kandi amakuru y'impamo nakuye ku bantu nizeye babyiboneye n'amazina y'abamwe nshobora kuba nayamenye mu barimwo mu bagize abo ngabo bantu ayo bantu bamaze kugenda bageze kure bagiye kugira ngo bakore genocide bitwajije biyite ziriya ntera hamwe cyangwa se indi mitwe yose cyangwa se leta ya Congo kugira ngo babone impamvu yuko M23 idasubira inyuma cyangwa se impamvu yo kugira ngo badivasinge iryo bara barisige leta cyangwa se iriya mitwe yindi bavuge kuko genocide yateguwe ku batutsi ibyo bintu byamaze kurangira bagiye ndetse no muri Sud Kivu wacu ko birategurwa bwo ibo ntibirashirwa mu ngiro ariko nabyo ko birigwa kugira ngo naho basobe bakoreje genocide nk'iyo ngiyo kugira ngo bereke amakungu kuko impamvu cyangwa se bafite rezo yo kurwana cyangwa se bafite rezo yo kudasubira inyuma rero tukaba dutabarije abantu daboro bari abantu uno munsi bagezweho babe maso ushobora kuba ari no joro cyangwa ijoro ry'ejo babe maso barari maso kugira ngo izo bintu iryo bana itaje kubagwaho ndetse n'abantu begere leta ya Congo bayibwire ibe maso irinda abo baturage iryo bara ritaje kubageraho ndetse bakayisiga iyo myanda rero n'abandi bose niwacu muri Sud Kivu mube maso umwanya n'umwanya nabyo ko birategurwa ko birigwa kugira ngo bishirwe mu ngiro rero tukaba dutabariza bose kandi iyo bagiye gukora ni wawe w'amakenga kuko impamvu kuba aravuga ngo ntibyumvikana yuko bavuga ko abatutsi biciye ababo cyangwa se abatutsi biciye wabo wa makenga bashobora kuzafata leta ya Congo cyangwa se iriya mitwe yindi rero tukaba tutabariza daboro abo banyiraho bari aho ngaho mube maso n'abatutsi bandi bari aho ngaho mukengure bene wanyu kandi ni ibintu bisize ubwenge n'utobyumva ndamutahura kumva ngo urahagurutse ngo ukoreje kurwana abatutsi ukabanza ukabamara ngo niho ugera ku ntego ariko ayo makuru nayo impamo mubwira abantu bose abo bireba cyangwa se abo mureba mu isakaza turebe ko twagira buturokora abamaze gupfa ni benshi ayo maraso kandi hasohoye kumerekera ubusa murakoze.